Hagarara aho ngaho kwanza. Wowe niba tugiye gufata irembo twagukodesheje, wikwihuta cyane, sibi si ibiceri byacu. Turabakizwa n'iki? Ko mbona mutangiye kunsebya tutaranahagera ko? Guseba twe turi ibisebo, ntabwo ari ubwa mbere rusi. Iyo bagiye gufata irembo rero, umukwe cyangwa se umuhungu wakunze umukobwa wo muri urwo rugo ntabwo ajyayo. Ntabwo ajyayo. Urasigara. Ntabwo nasigara. Ibi bintu ni njye wabiteguye, ni njye washoyemo amafaranga. Umukobwa wiye saba n'uwanjye, ntidukundana. Kuki mwumva mwansiga? Turajyana. Rusi, ibi ntabwo ari imikino. Ntabwo munsiga. Buretse, ariko ako wese twakwishyuye, oya, turajyana. Ariko ubundi rusi, uriya mukobwa, reka mbivuge gahoro, turi imbere y'urugo batabyumva, uriya mukobwa ko ari indaya, wamukundiye iki? Noneho uzi ikibazo cyabaye? Sereka nanjye ntabwo namushakaga. Yarambwiye ngo afite amavidewo yanjye nyine ntambaye. Afite videwo utambaye? Cyane, ngo ibintu byose biri hanze. Arashaka gushyira ubusa bwawe hasi. Cyane, nicyo kibazo. Yarambwiye ninamurongora azabikira hanze. Ubusa se shanya baki, wagira ngo hari ntibugaragara nabwo ubwabwo. Ariko barambwiye ngo n'abantu bananutse nabo ngo nibwo bubonka. Uwo ariko sha rusi. Umva bana. Umva. Bakubwira, ni avance yacu we mbere. Umva. Hagarara hasi eh. Ugiye kudusabira umugeni, sibyo? Wowe ndaguha condition kwanza, wowe ugomba kutagaragaza ko ari wowe mukwe. Gute? Ubwo ugiye kuba umuntu ugiye gusabira umukwe. Nigire nkaho njye ngiye gusabira umukwe. Wowe turi kumwe, ariko mu buryo bwo kuba turi kumwe tutari kumwe kandi turi kumwe. Nta kibazo, ibyo ndabibashije, ntabwo byananirana. Wangegera, urazana ibintu by'ububwa, ndakutse Uretse imbere ya ntabwo nyoko. Mvuga tugende, mwebwe nkurikirane ibintu byanjye. Ibintu nkoreye ni ibiki koko? Mugi urabona batari buze kudutahura Okay, koko? Muransangayo. Uva. Tugende, ngwino hano, ngwino hano. Okay. Mugisha, ibi bintu byose niwe ubinteje. Rusine baramuka bamenye yuko ari we mukwe hano, ibintu byose birabipfuye. Wowe kutagira umugore, ubu Papa Sava yangira inama, tujye imbere udusabire. Mugiye mukurikira. Muraho, muraho. Ikaze, ikaze. Komere rwose, ni karibu. Yego. Bashyitsi bahire. Ni karibu. Muraho, muraho. Uretse ho gato. Ni nako mbona ari we mwiza, sawa. Muraho. Muraho neza. Ni karibu mama. Ah. Nyoko wukwe n'inzu. Muraho neza. Ni karibu ni ukuri. Amahoro, amahoro. Muraho neza wa mugabo we. Yego. Ni karibu. Muraho, murakomeye. Mwicare. Ariko ni mu ishantiye. Ngo iki? Ibisoje. Ubu se yewe mwa, urabona dutuye mu ishantiye koko? Murakaza neza, ni iwacu rwose. Murakoze cyane. Ariko si uyu mugabo we. Ubu ndeba uku buriya ngenda umuhungu w'umutima ugira isuku. Urakoze, urakoze. Rero gusahinza ibyo usanze wa mugabo we. Urakoze. Ni uku twe twatojwe, dusanze hari ikitameze neza tugishyira ku Oya, murongo. urakoze ni ukuri, urakoze. Afite umuco, yakuriye mu Biryogo. Murakoze cyane rwose kuba muje kudusura. Ntabwo twabamenya ariko. Okay, dutangire twibwirana. Tuhere hariya. Mwagabanyije amagambo. Cyangwa tubanze dushyireyo indirimbo y'igihugu, igitero cya mbere n'icya nyuma, dukurikize isengesho, ubundi dukomeze. Byaterwa n'iki? Ariko se wa mugabo we, kariwe warambwiye ko uzana abashyitsi. Ihangana. Ubu Rero. dusabira. Mwese abantu mwazanye ni bazima? Abantu ni abaye? Ntabwo ari bazima, ntabwo ari bazima. Hanyuma se, ko mbona uyu ari umukecuru, wowe ukaba We ukiri ntukanukire muto. Mabu, sorry, ntugatuke umugore w'umwana twaje gusabira. Yego. Ati uri mwiza. Ariko ni mukuru uyu nguyu, ni umugabo, uri umwinjira, niwe mwataye. Ni urugero, ariko mwirakara nawe. Mutubabarire, muratubabarira, bano bahungu banjye, Ako bo. nk'uko muri kwibona ntabwo bameze neza, ariko turaza kugerageza duhuze ibiganiro. Nta kibazo rwose. Iyo Mwavuze tutahuza ikibagenza. nta bya danger. Nimba ari wa Ahambere se twadusabye umugeni bakamutwima, twaramenyereye. Noneho naba n'umugeni, mugeni nyabaki se sha ingoroji. We none ukiri umugore, umusore wa mukuru wacu. Korode koro. Komeza, komeza, mureka komeza. Ujye wibuka kuri korode hano. Ako se, ako byibura mwana wubashye n'abantu bari hano koko? Ariko se wa muvandimwe we? Rata humura, kandi ni akantu kaba gaciyemo, ntabwo ari ko dusanzwe uyu yitwa.